mwagize guys ibihe byiza cyane rero nanone kuri mwe mwese mudahwema kutugaragariza ndetse no kutwereka yuko tubana bya buri munsi. Inyuno akaba ari umwami w'umwana official of course nye nkaba ndi umwami muto cyangwa se unyite musaza wabo sima. So guys, ku munsi w'ejo rero uwitwa Bruce Melody nibwo hamenyekanye amakuru yuko atari bubashe kugera ku kibuga kuri Kigali Press Stadium kutaramira abari bitabiriye ni ikirori n'ibihumbi by'abantu benshi bari baje gushyigikira ikipe yabo ya Apple FC mu kwakira igikombe cyabo. Melody rero habayeho yuko atabashije kumvikana nabo ntiyahagera, gusa uwitwa Chris Easy yakoze amateka n'ubundi ewana adasanzwe kabisa. Ibyo nibyo tugiye kurebera hamwe muri iyi minota mikeya ukuntu byagenze n'amagambo Chris Easy yavuze kuri Bruce Melody utarabashije kuhagera. Ariko mbere ko dukomeza, murabizi gahunda ni ya yindi ni yatunga buri gikoresho wifuza mu Nyarwanda, ibikoresho byose byo mu rugo murambisubiramo. Ukeneye ibikoresho byo mu rugo bebe utubati, garderobe, ni za marido n'ibindi bintu byinshi tu wagana agakiriro cyangwa se ukaduhamagara kuri 0785475861 unyuze kuri iyi nimero ukatwandikira cyangwa ukaduhamagara igikore igikoresho cyose ewana turakikugabanyiriza nyine tu ntabwo ari nk'uko wagenda ukabwira umuntu uwo ari we wese ngo nkeneye kino kintu twebwe tuhita tukikugabanyiriza gusa utabashije kutunyuraho wanyura no ku bandi tu. So rero reka twivugire ati hari ibyo abantu batamenye kuri Chris Easy yikije kuri Bruce Melody wabuze mu birori bya Apple FC. Chris Easy wakiranwe ibyishimo bikomeye cyane akaririmba ijambo kurindi n'ibihumbi byari biteraniye kuri Kigali Press Stadium. Yagize icyo avuga rero kuri mugenzi we Bruce Melody utabashije kuhataramira mu gihe yari yitezwe na benshi yuko ari buze kuza kuhataramira. Byari ibirori bibereye amaso, byari byitabiriwe nyine n'abantu, imbaga y'abantu benshi, ariko abafana benshi ba Apple FC n'abafana bakeya b'amagaju bya n'ibirori byahuraga rero nubwo igikombe cyari cyararangije kubona nyiracyo byari uburyo bwo kugiserebrira gusa nyine tu. So kuri Kigali Press Stadium rero hari ikintu cyitwa amabendera menshi y'ibirango bya Primus nk'umuterankunga mukuru wa Apple FC. Hari ibirango bya Primus byari hose ku mpande zose nk'umuterankunga nyine mukuru wa Apple FC. Bande ya Apple FC yiyerekanye yerekana mu buryo budasanzwe abakaraza bo ku nyundo ababyinnyi kuko byari ibirori byo gusoza nyine tu. Wabonaga ari ibintu bibereye amaso kandi wabonaga ari ibintu byiza cyane. Chris Easy rero akaba ari mu basusurukije abari bitabiriye biriya birori mu ndirimbo ze zigiye zitandukanye nyuma yo gutaramira rero abitabiriye biriya birori by'iyi kipe. Ahora avuga yuko nyine akunda ageza ku mutima we. Mu kiganiro n'itangazamakuru yagarutse ku ngingo yo kuba Bruce Melody ku munota wa nyuma atabashije kuboneka, Chris Easy abisobanura yageze ati umuziki rero habamo ibintu byinshi biba bigiye bitandukanye ubu abantu mwese mutabasha kumenya. Yongera ati ku mpande zombi haba habayeho impamvu runaka kandi yumvikana, twese rero abari umuziki ariko abari n'akazi. Kuba mugenzi wanjye ataje ni ibintu byumvikana, ni umuziki tsoke ariko ni n'akazi yagombaga kuza gukora. Mbega yumvikanishaga yuko nta wagira uwo atera ibuye ku kuba nyine buri umwe ari umuziki we cyangwa se ari n'akazi ke nyine tu. Kuba yaza kurimba bikaba ari akazi ke, nabo bikaba ari akazi kabo kumwishyura cyangwa se kumutumira no kuhagera. Yavuze kandi yuko yishimira kuba byibuze anavuga yuko ababarizwa mu mupira w'amaguru, abantu babarizwa mu mupira w'amaguru kuko hari abantu usanga umupira bawukunda cyane tubibera mu bijyanye n'umupira. Yavuze yuko abantu babarizwa mu mupira w'amaguru
bakwiye kwihuza byibuza bakawuhuza n'umuziki ageze ku buryo nyine ibyo byabivuze bitewe n'abafana bamwakiriye avuga yuko bimutera ubwoba bwiza bwo kubona abantu nk'abo ngabo bamwakira avuga yuko urukundo bamwereka ruhora rumusunikira gushaka gukora ibyiza kurusha uko yakoze ibindi byize byabanje kuko aba yumva ari wo mwenda aba bafite inge niyo speech y'umuntu wakitwa Chris Easy yagejeje ku bantu bari bitabiriye bose bari muri Kigali Press Stadium kandi dukomeze ndaje mbereke n'uburyo ki bamwakire noneho byanyu.